bana babikira Mariya ni muhumure tujye kuzirikana kuri wa gatandatu tariki ya 28 ugushyingo uburyo nyina wa Jambo yaje kudusura Kibeho isomo rya mbere ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwa wa 7 umurongo wa 10 kugeza kwa 14 Uhoraho arongera abwira Akazi ati saba Uhoraho Imana yawe aguhe ikimenyetso cyaba icyo hasi kuzimu cyangwa se icyo hejuru mu kirere Akazi arasubiza ati ntacyo nsabye kandi sinshaka no kwinja Uhoraho nuko Izayi aravuga ati tega amatwi rero muryango wa Dawudi mbese ntibihagije kunaniza abantu kugira ngo mwe mutanye no kunaniza Imana yanjye none rero ni nyagasani ubwe uzabihera ikimenyetso dore ngaho umwari asamye inda akazabyara iryo ni ijambo ry'Imana Zaburi ni ya 35 isomo rya kabiri ryo mu ibara ya Paulo mutagatifu yandikiye Abanyagalati umutwe wa 4 murongo wa 3 kugeza kwa 7 bavandimwe natwe nuko igihe twari tukiri bato twategekwaga n'ibigenga isi twari abagaragu ariko igihe cyagenwe kigeze Imana yohereje umwana wayo avuka ku mugore kandi avuka agengwa n'amategeko kugira ngo acungure abari bakigengwa n'amategeko maze duhabwe kuba abana b'Imana yihitiyemo kandi koko muri abana b'Imana iyo yohereje roho umwana wayo mu mitima yanyu ngo arangurire ijwi agira ati Abba Data bityo rero ntukira umugaragu ahubwo uri umwana kandi ubwo uri umwana Imana iguha kuba n'umugenerwa murage iryo ni ijambo ry'Imana amagambo mu ivanjili ntagatifu Yesu Kristu uko yanditswe na Yohani umutwe wa mbere umurongo wa mbere kugeza kwa 5 n'umurongo wa 9 kugeza kwa 14 mu ntangiriro jambo yariho kandi jambo yabanaga n'Imana kandi jambo akaba Imana ubwe mu ntangiriro yabanaga n'Imana niwe ibintu byose bikesha kubaho nta n'ikiremwa na kimwe cyabayeho bitamuturutseho yarasanzwe yifitemo ubugingo kandi ubwo bugingo bukaba urumuri rw'abantu nuko urumuri rumurika mu mwijima ariko umwijima wanga kurwakira jambo niwe wari urumuri nyakuri rumurikira umuntu wese uza kuri iyi si yari mu isi kandi si yabayeho kubwe ariko isi irarenga ntiyamumenya yaje mu bye ariko abe ntibamwakira nyamara bamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo guhinduka abana b'Imana abo nabemera izina rye ntibavutse ku maraso cyangwa ku bushake bw'umubiri cyangwa se ku bushake bw'umuntu ahubwo bavutse ku bw'Imana nuko jambo yigira umuntu maze abana natwe kandi twibonera ikuzo rye ikuza umwana w'ikinege akomora kuri se akabasendereye ubuntu n'ukuri iyo ni ivanjili ntagatifu bana ba Bikira Mariya nimwishime nyina wa Jambo yaje iwacu mu Rwanda kudusura Kibeho aje kutwibutsa ni kuri iyo nshinga yo kwibutsa tugiye kuzirikanaho muri aya masomo mu ngingo ugira iti ni musenge ubutitsa nta buryarya bavandimwe kuri iyi si abantu nk'ibiremwa by'Imana nubwo turi abanyabyaha ariko ntibuzi Imana kudukunda iyo twakoze nabi Imana igenda itwohereza abadukebura cyane cyane ariko uyu munsi turibanda kuri Bikira Mariya Imana yohereje Bikira Mariya winjira cyane mu mugambi w'Imana wo gucungura abantu akaza kudusura atwibutsaho twadohotse tugatana niya mvugo y'ikiratini igira iti erare humanum est so trompe et humain nta muntu utibeshya nta muntu udacumura ariko mutagatifu agusina kongeraho ati erare humanum est sed perseverare diabolicum so trompe et humain me persévérer dans l'erreur est diabolique kwibeshya ntawe bitabaho ariko kunangira gufunga umutwe kwanga kwikosora ukazikama mu mafuti yawe ubwo n'ubushitani uko nukorama ese ngewe nubwa mbere ngiye kumva impuru za Bikira Mariya Kibeho ubutumwa bwa Bikira Mariya ntabwo nabwumvise kenshi ese niba atari ubwa mbere niki kigaragaza koko naba narahindutse nyuma yuko aje kunyibutsa cyangwa nakomeje gukeka ko yabwiraga ba Rufonsina Anataria na Clara gusa ngo niwe yabonekeye ngo naho njyewe ntibindeba mu masomo y'uyu munsi nyuma yo kuzirikana uburyo umuhanuzi Izayi ahanurira umuryango w'Imana wari ugeze mu kaga wihebye none Imana igiye kugoboka iwohereza umucunguzi Imana inyuze ku mukobwa w'isugi ariwe Bikira Mariya dore umukobwa w'isugi agiye gusama inda akazabyara azabyara umuhungu Pawulo we mu isomo rya kabiri araduhamiriza uko Imana yuje umugambi wayo wo gucungura abantu ikuzuza isezerano ryayo Imana ntibeshya nihemuka bicyohereza umwana wayo Yesu Kristu avuka ku mugore Yohani we mu ivanjili ati nuko jambo yigira umuntu maze abana natwe bavandimwe Imana yagombye kumanuka ije kuducungura twebwe abantu nuko jambo yigira umuntu mu ndabikira Mariya iyo mana yemera guhari icyubahiro cyayo ikambara kamere y'umuntu kugira ngo icungure umuntu turashimwe mu bye Bikira Mariya winje muri uyu mugambi w'Imana wo gukiza abantu
bityo Bikira Mariya akaba atarahwemye kuza kwibutsa abatuye isi uwo mugambi w'Imana wo kuducungura. Umufaransa ati: La répétition est la mère de la science. Kwiga ni uguhozaho, kumenya neza ni ugusubiramo, ni ukwibutsa. Bikira Mariya nawe rero Kibeho yaje gusubiramo ibyo Yezu yari yaraduhishuriye bisanzwe biri muri Bibiliya. Bikira Mariya yatangiye kubonekera Kibeho guhera kuwa 28 Ugushyingo 1981 kugeza kuwa 28 Ugushyingo 1989. Yahaye abatuye isi yose ubutumwa bubashishikariza kwisubiraho bakagarukira Imana. Ati: nimwicuze, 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 nimuhinduke inzira zikigendwa. Bikira Mariya nyina wa Jambo yatubwiye ko adukunda cyane kandi ko yifuza ko natwe twamukunda, tukemera kwakira uwo yatubyariye Jambo w'Imana Yezu Kristu, bityo tugakurikiza ibyo atubwira byose. Icyo ababwira cyose mugikore. Hari abayoboke benshi banze kwemera Bikira Mariya, abandi bagakomeza kumupfobya ngo ni gucya abantu b'abagabo kandi bafite ubwenge bakomeza kwiyambaza uwo mugore ngo Bikira Mariya ngo si umugore nk'abandi. Ndifuza kugaruka uyu munsi ku mbaga nyamwinshi y'abakristu, yewe ndetse b'indani bahakana Bikira Mariya mu cyayenge, yewe bakaba namwiyambaza ariko byanyirarureshwa, bameze nk'abana bateye ishapure bavuga ndakuramutsa Mariya imwe, nuko izindi zose bakagenda bikiriza bati niyi niyo, niyi niyo, ku buryo ishapure itamaze n'umunota umwe ngo niyi niyo. Ye baba we, ese kuki tuvuga ndakuramutsa Mariya nyinshi, uwavuga imwe n'ubundi zose amagambo samwe si kimwe? Reka rero twifashishe ingero eshatu turebe ukuntu akaryoshye gahora mu itama. Icya mbere, isengesho rya ndakuramutsa Mariya ntabwo ariryo Kiliziya Gatolika yihimbiye, ahubwo rishingiye muri Bibiliya. Soma Luka umutwe wa mbere umurongo wa 28 n'uwa 42. Ikindi gice cyo gusabira no kwinginga, twabonye ko ari isengesho ryavuzwe bwa mbere n'umukuru w'abamonaki witwa Simon Stock igihe yari agiye gupfa. Natwe rero mu ishapure twifatanya na Bikira Mariya ngo adufashe gusingiza Imana, dore ku ishapure cyangwa rozari ari incamake y'ubuzima bwa Yezu, tugasubira mu mateka gucungurwa kwacu hamwe na Bikira Mariya. Icya kabiri, ku muntu usenganya byo ameze nk'ifite abaho itari mu mazi. Umuntu wamenyere kuvuga ishapure ntiyabaho atayivuga. Kuva kuri Bikira Mariya ni nko kuva mu mazi kw'ifi. Byumvikane, abatari muri Bikira Mariya bapfuye bahagaze, ndetse Papa Francisco yarabasubije ati: udafite Bikira Mariya nk'umubyeyi uwo ni impfubyi. Nuko rero kuvuga ndakuramutsa Mariya nyinshi ni nko gukomeza woga muri iyo nyanja y'ibyiza ugana mu mazi magari kandi meza, hato utaza kugira ibibazo imusozi ku nkombe, ibibazo byo kwicwa abashimusi. Icya gatatu, kuvuga ndakuramutsa Mariya nyinshi twabigenya nanone n'abafiyanse babiri bakundanye koko, aho umwe aba yifuza kureba undi kenshi cyangwa agahoza mu kanwa izina rye cyangwa akagira umwenda ahozamo undakunda, bityo guhamagara cyangwa guhoza mu kanwa izina ry'umukunzi wawe umva bikuryoheye pe. Nuko rero kumuvuga cyane nawe birushaho kumushimisha no kumunezereza. None basore namwe bakobwa, abo bashari mugenzereza mucyo ejo bakanabahemukira, kuki Bikira Mariya we bibavuna kumuhamagara kandi we aduhoza kumunwa, adusabira, aduhozaho ijisho? Umuhanga yaravuze ati: birababaje bavandimwe kubona abantu badasenga babandi bapinga iby'Imana na Bikira Mariya ari bo bakomeza kwibaza impamvu tuvuga za ndakuramutsa Mariya nyinshi kandi ngo amagambo n'inyuguti ari zimwe, ngo ubwo se si uguta igihe? Nyamara abavandimwe waryohewe na Bikira Mariya agera hakumva ko za ndakuramutsa Mariya zamubanye nke, akumva kuvuga ishapuri imwe ihise yihuta, akumva atarashira inyota. Muvandimwe, uzabaze mu mateka yose y'abatagatifu uzasanga benshi bari bafite umubano wihariye kuri Bikira Mariya, kuko Bikira Mariya ni inzira ngufi igeza mu ijuru. Ngo umunsi umwe mutagatifu Yohani Mariya Vianney yigeze kujya gusoma misa muri santarari ya kure, aza guhagera mbere y'abakristu birabatungura cyane, bamubaza impamvu yihuse. Nuko arababwira ati: urugendo rwabaye rugufi, ntabwo naje njyenyine, nari nasigaye inyuma gato, Yezu yarandi imbere, nuko Bikira Mariya ndi inyuma ari kunyihutisha ngo mfate Yezu. Amen. Bana ba Bikira Mariya, Bikira Mariya dusunika ngo dufate Yezu. Iyo tudafashe kuri Yezu biroroshye kugwa, ntitwagera iyo tujya vuba. Dore rero ikimenyetso kizakubwira ko ufashe kuri Bikira Mariya ni ugusenga utarambirwa, nguko kuvuga ndakuramutsa Mariya nyinshi, ishapure cyangwa rozari kenshi bituma utarambirwa ku rugendo rurerure rw'ibibazo by'ubuzima, ubukene, uburwayi, inzara. Burya udasenga arasenyuka. Bikira Mariya Kibeho ati: nimusenge ubutarambirwa kandi musabire isi kugira ngo ihinduke. Ngizo zandakuramutsa Mariya nyinshi tugomba kuvuga nta kurambiriza kuri imwe ngo urambike cyangwa ngo niyi niyo, ahubwo gusenga ugasabira abandi.
Wa mubyeyi wamenye agaciro cy'ibyiza byandakuramutsa Mariya cyangwa ishapure ati ishapure inzirika kuri Bikira Mariya uko ngenda ni muri salon mvuga ndakuramutsa Mariya ndangiza kuvuga ishapure maze gusabira abarwayi benshi n'abanyantege nke benshi maze gusabira ibyifuzo byanjye n'iby'abandi gushimira Imana ibyo nagezeho byinshi wanjye ariko ikishimisha kurushaho akenshi nkunze gutangira ishapure mfite uburakari n'agahinda k'abantu nzihimuraho bandenganyije bakampemukira ariko uko nshingura mu masaro ndangiza uburakari bwashize ngasanga rero nari narataye igihe kubikira abantu nzika bigezaho nuko rero mwishapure nkivugurura bavandimwe buri muntu utuyise by'umwihari ku munyarwanda ngomba kwiyumvisha ko ari njye Bikira Mariya nyina wa Jambo abwira uyu munsi ngo nisubireho ndeke ibigomera mana mbinduke nsenge nta buryarya birababaje bavandimwe hari imbaga nyamwishi y'abantu baguze amashapure bamwe bayareke mu modoka nk'imitako abandi bayamanika mu mazu nk'imitako n'abandi ntibayakura mu ijosi ameze nk'umutako ese mu Kristo uri hagati ya Yezu na Bikira Mariya cyangwa uri wenyine Bikira Mariya nyina wa Jambo ni inzira y'ubusamo cyakora wa munyuzeho rimwe ntarambika ashimishwa no guhorana nawe akamuhoza mu kanwa agahoza mu kanwa cyenda kuramutsa Mariya nyinshi Mwamikazi wa Kibeho udusabire Padiri Masumbuko Ladislasi wa diyosezi ya Cyangugu.